Vuga Basiki Comedy. Wewe kwa Paul. Yes sir. Paul. Yes sir. Nari kumara iki? Nari kubareza fan. Eh. Kwa kazi kawe neza. Yes sir. Rero. Eh. Ndagira ngo. Ugiye kujya kuri misiyo. Yes sir. Yes sir. Uzabishobora. Yes sir. Yes sir. Ahantu ugiye kujya uzirinde. Yes sir. Uzirinda neza. Yes sir. Umusirikare mwiza. Yes sir. Ahantu ugiye kujya mu marembo y'ikuzimu. Yes sir. Uzafatwa uzicwa. Uzirinde rero. Yes sir. Hano hari ikihebe cyatuzengereje. Ikihebe kitajya giseka. Uzirinde rero. Ntabwo giseka. Yes sir. Uzabishobora? Yes sir. Uzajya utuzanira amakuru? Yes sir. Amakuru yizewe. Uzakora ibishoboka byose. Wavanemo amakuru. Uzabishobora? Yes sir. Rero ibikoresho twabigupangiye. Yes sir. Nta na kimwe uzabura. Yes sir. Byose uzabijyana. Buri kimwe cyose uzakenera. Yes sir. Kandi uzabikora wenyine. Yes sir. Nk'umusirikare mwiza. Yes sir. Uzatuzanira amakuru. Uzazamurwa mu yindi ntera. Yes sir. Uzabishobora? Yes sir. Uzabishobora? Yes sir. Uzabishobora? Yes sir. Uzabishobora? Yes sir. Okay. Rero amakuru tugiye kugutuma uzagenda utunekere. Yigize kariya kajya he? Kandi nizeye ko uzabishobora. Yes sir. Twaragutoje. Yes sir. Uzabishobora? Yes sir. Okay. Tugende ufite ibikoresho. Witonde umanuke. None se afande? Yes sir. Nta biturika birimo? Oya. Ntabwo bazandasa? Oya. Iyo bakurasa Eh, waba ubaye intwari. Waba witangiye abanyagihugu, abaturage. Naba mbaye muramba afande. Eh, Naba intumbi. Ntacyo waba. Afande, ntakiba. Uzaba ikiga umurambo. Intumbi afande. Iyo waba intumbi, umuryango wawe tuzawitaho. Yes Uranyumva? sir. Waje ahangaha. Wemera gupfira igihugu. Yes sir. Wemera gupfira abanyagihugu. Yes sir. Abaturage. Yes sir. Nta gihugu wapfira. Wapi. Kubera iki? Wowe urandenze afande. Kubera iki utapfira? Wowe urandenze. Eh, niyo mpamvu nyine wapfira kuko nkurenze. Wowe ntabwo wapfa. Eh, Wowe niyo bagukubita cya burende ntabwo wapfa. Ibyo tubivemo. Yes sir. Icyangombwa ni amakuru ugiye kutunekera. Yes sir. Uzabishobora? Yes sir. Okay. Nakubwiye yuko uzazamuka mu yindi ntera ukaza kuba kopora ukaba waba nka general. Yes sir. General. Yes sir. General. Yes sir. General. Yes sir. Okay. Ibintu uzabishobora. Nzabishobora. Yo kuba intumbi. Gusa bwo nyine uzinde nk'umusirikari mwiza. Nizeye Yes, ko sir. bagutereninze neza. Yes sir. Okay. Misiyo ni mu gitondo. Yes sir. Hey, salama jamaa. Bimeze bite se? Hey, waba wifunze kabisa. Bagenzwa n'ibikiko n'ukumva. Cyakoze urarenze bro. Numvishe ibigwi byawe ndavuga ati cyakoze urarenze. Uzi ngo ngendo. Uzi ko ntawe ukurenze ndakazwa. Uzi ko kumva yuko ari we waturikije iriya nyubako. Ukaba waribye iriya paki nuko urarenze. Wabibwiwe n'iki? Ariko wowe ibigwi byawe man biri ku karubanda. Ahubwo wewe mandi makuru wenda njye ngenda mvuga ati uriya ni umujama. Kuko n'ubundi n'igihugu ntacyo cyagutwara. Ndaswe ntabwo dupfa gutanga amakuru gusa. Urinde se wowe? Ibyo ndabizi, we ntabwo umujya, ariko nawe ndi gangster nkawe. Turutse. Mba nibereye imihanda nyine, si ushona. Wowe nawe ntabwo umuntu yakwizera uti? Wabuzwa n'iki kunyizera? Turema umuntu aba yaremeye akibagisha kugira ngo yishyireho tatouage yawe, bro. None gute nakwemera gushyiraho tatouage yawe? Uri kuyibona? Nayibonye, ariko Uri kumva urwego umufanaho? Kumva aho ufana, ahubwo umufana ukomeye. Bya cyane, bya bindi bavuga ngo umuntu yanakwitangira akanapfa. Yendo wewe mugabo ahubwo. Ahubwo tangira umbwira uti gutya weho warashe bariya, wagize gutya. Aha nazanye igifaru. Igifaru uburyo cya kimeze. Njya mbibona muri filimi, natwe ni ukubyumva gutyo gusa, uretse nkamwe nyine Ba baba. Nyine ugomba kuba uri maneko. Njye ntabwo ndi maneko. Njyewe nyine ugomba kuba uri maneko, niko ndi kukubwira. Ntabwo nkagukorera. Narabanetse njyewe. Ndabaneka, ntibabimenya paka mbagezeho. Kabisa. Niko kubaturitsa, nta mitwe, nta miyaga dushyiramo, aha duhita dukubitira mbere. None se iriya pake yo ntabwo iriya pake, ziriya pake eshatu ziri zimwe ziri mu mujyi, ariko nazo harimo ukuboko kwawe, biriya ntabwo byakorwa n'umuri muntu wese usanzwe. Nose uko nasanzwe njyewe, biriya bintu nabikoze kuva kera, buriya nzi technique nyinshi. Ahubwo wanyuramo ukambwira uti twabigenjeje gutya, twapanze gutya, turavuga ati reka tuzanyura. Nzajya nkubwira gake gake, nimba utihuta nzajya nkubwira, nose kugira byose mbikurondore? Oya, wambwiramo duke twibanze, kuko n'ubundi nk'umuntu w'igangster nkawe kabisa akakubita ahubwo. Reka hariya bisaba ngo nakubwira ati icya mbere ugomba kuri maneko, ukaneka, ukagenda ukagera ahantu, tuvuge wenda ni nko kuri banki. Kabisa. Ni uko uneka, ukagenda ukamenya abazamu bahararira, aho buri muntu arara, ngo ukamenya intwaro bafite, iyo bakoresha uhageze. Kabisa. Ubu ukamenya icyo ugiye kwiba nimba kirimo n'agaciro gifite, ukareba nawe kuko bakumenya umutwe, ukavuga ati nawe ngiye kuba ikintu kigaragara. Cyakoze uri umuhanga, bro. Nta handi uri guteganya, nta handi uri guteganya ku buryo nawe mwaba munoza nkariba ndi kwitoza. Mu minsi iri imbere, ahantu ndi gukeka haba hari bori ikaze, niho nshaka kuzagera muce ziriya hirya ukuntu nzakubwira. Hamwe n'inkengero z'umujyi, egegegegege, uzi ko ari Nyine nawe boro manza nzahita mbireka. Aho haboro ni handi ba hari ahaboro handi haba ibintu by'amazahabu, ibintu by'amadiyama. Cyane, aho ngaho. Ariko bro, hari ahantu harimo imfungo ba. Ngomba kujyaho niteguye rero, nifunze. Ariya yo kuyarya n'urucabana. Ariya natangiye no kuyapangira mbutanabizi. Cyakoze uri igisambo kabisa, igisambo ruharwa. Ey, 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 ey. Kumva se utangiye kuvanga. Igisambo wewe, ubundi se ubundi uranze nk'ubwo uri igisambo, ngewe nuko se nakubwira ibigwi byanjye. Ibigwi byawe bizi. Wamenya se ko ari umuntu unyohereje w'umusirikari kandi? Umusirikare se ndamutinya? Niba umusirikare unyohereje nge gutya, nge wari uzi se ko ndi majoro? Majoro? Majoro general. Rwa buri perezida na erega ujya umenya ngo N'icyanwa cy'abajenerali. Twebwe ibyo twanyuzemo ntabwo dukangwa n'ibyo. Byo mwanyuzemo. Urabizi, ibyo tuba twarakasemo urabizi. Buriya njyewe amapeti ifite buriya ni uko mwaranyibagiwe. Waje wiyoberanyije. Wapi, ntabwo niyobora, majoro koroneri. Ahubwo weho nucunga nabi ndakurasa, ndakurasa. Aho utumye njya kureba rumena amabuye yanjye. Wikantukaho weho. Ewewe general, urimo uramedita, ewewe cyakoze uri umuntu w'umugabo kabisa, urimo uramedita, uravuze ati reka mbe medita nanjye gutya, mission nayirangije. Mwanya rero, general, mission nayirangije, amakuru Always. Andi aya makuru nayigumanira, siko cyarwengeye bana. Si gucya voka y'imbwa ihubuka ihiye, burangiye gucya mise mba general iki, kuko ntago cyapfa ngo njyewe kaporari mbure kubutaba general. Ubundi kuhamagara bya byihebe twakoranaga, ubundi Kuko tumaze kuba inshuti, kanze cyumvise ubundi rwagisize hamagara rwarwize, ubundi ari amabake rwiba cyangwa tukazajya dushaka ukuntu tuyapasuramo kabiri, nkafataho nawe agafataho. Siko ubundi kuko ko rutayifata, ubundi ko tuyifata wari mu bitatu aho nako namukeneye, aracyari mu biki koko? Nk'ibi Gusa nabarangije. Niwe wari usigaye. Uri kumva, ubwo ngubwo nanjye nyine nagiye. Gabasiki Comedy.